Marina atanze ubutumwa bukomeye ku bakunzi be, abafana be ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Agize ati abayanditsi baruwa ivuga ku bijyanye n'uburyo yaje kuba yarwara. Hanyuma ibi mwagiye mubibona cyane ko hasakaraga inkuru zivuga ko Marina yari afite ikibazo cy'ikibuno cye yagiye kongeresha, hanyuma kikaza kuba cyamugaruka kigatangira kuba cyazamo innyo. Bamwe bajya bavuga ko cyatangiye kuba cyazamo innyo, abandi bagenda bavuga ko uburyo bari bakidodeho ngo cyari kiri kugenda cyomoka. Ni inkuru nyinshi zagiye zimuvugaho cyane, abakozi be ngo baza no kumva nyabaga no batangira kugenda batanga ubutumwa. Marina rero icyo gihe yari yanze kugira ikintu kimwe avuga, ariko kuri inshuro yagize gutya batanze ubutumwa hanze. Nyuma y'ibyo bintu byose byamuvuzweho, ni mu gihe kandi Bruce Melody nawe yagize atya mu kiganiro yagiranye na ni mu kiganiro yagiranye na Dumba, ubwo yari ari kumwe bari muri live. Hari ibintu byinshi bagiye bagaruka, ariko yagize niho yagaragarije ko burya Pretty hari ibintu byari byihishe inyuma tutari twaramenye. Yavuzemo kuri kwinshi cyane. Ibi byose ndaje tubigarukeho, byose ndaje tubyinjiremo neza. Rero mbere ko tutangira, reka mwibutse gukora subscribe niba utarayikora, kandi mbare koza umuntu agaciro cyane kabisa. Ese mutakora subscribe kuri Vibe amakuru yakurahe? Tubwire. Hanyuma reka tutangire gutya. Marina murabiza amazi iminsi arwaye ari mu bitaro, niyo makuru mwese mufite. Marina yagize ati rero abaravuze ngo yabyanditse ku rukuta twe rwa X, aravuga ngo usibye ko nabona icyo mbitura, gusa amasengesho yanyu ari kugenda akora, kandi nukuri nkomeje kugenda nungurwa n'urukundo murimo munyereka munsengera, kandi nanjye mbakunda birenze abashu. Atusibye ko nabona icyo mbashimira. Marina ibi bibaye nyuma yuko igihe byagiye bimuvugaho cyane ko ikibuno cye cyari cyarajemo ikibazo, nyuma yuko agiye kukibagisha akacyongeresha. Abantu baraje no kumba nkoranyambaga baramuvuga cyane kabisa, ariko we ntabwo yigeze agira ikintu abivugaho. Bikibazwa cyane ati ese baba bari kumubeshyira Marina. Hari amafoto twagiye tubona ari kwa muganga, ariko nyine utapfa kubona ko neza ari ikibuno. Hari indi na video yigeze gusakara no kumba nkoranyambaga y'umuntu w'umugore wari ufite ikibuno cye kiri kugenda kivamo innyo. Harimo abantu bari kuza bamufotora, abantu bakavuga ko ari Marina, ariko bamwe bakabyanga, abandi bakabyemera, abandi bakaguma kubitekerezaho, sibyo? Rero Marina agize atya ababigarutseho cyane, ni nyuma yuko yari yaririnze kugira ikintu yabivugaho, nyine yabaretse bakavuga. Ariko ni mu gihe abakunzi be bo ahubwo bari kumusengera, kuko kuba umuntu yajya gukoresha surgery ni ndakeka atari icyaha ngo wajyanirwa n'amategeko, cyangwa ngo muri Bibiliya n'ubwiza nimba we yari ari gukora igikorwa yumva ko ari igikorwa kizima, hakaza kuzamo akantu k'akabazo. Ni ibintu bishobora kuba ari ibintu byumvikana ku ruhande rumwe cyangwa urundi. Marina rero mu gutanga abona ubutumwa yagaragazaga ko ari kugenda amera neza, ari kugenda yongera gutera agatege mu gihe yari amaze igihe kinini ari muri ibyo bibazo bye by'uburwayi. Gusa kuko nimba ari umuntu wari wahuye na kiriya kibazo bikarangira agiye kwivuza akaba ari kugenda amera neza, ni ibintu tuba dukwiye no gushimira Imana kabisa ko Marina ni umuhanzikazi wacu w'umunyarwandakazi, kandi uririmba uturimbo twiza cyane, sibyo? Nyuma yaho rero katwinjirire kuri Bruce Melody. Bruce Melody burya yakoze indirimbo, akora indirimbo atangamo ubutumwa bwinshi, hanyuma ngo twanga kuba twabwumva bwose nkuko ngo twanga kuba twagenda dusobanukirwa neza ibintu yari ari gushaka kuvuga muri iyo ndirimbo. Gusa abaye nk'ubigarukaho cyane mu bwenge, agaragaza buryo ki noneho iriya ndirimbo ye yari ifite ihuriye cyane buriya na theben. Muribuka iza ndirimbo zijya gusohoka, Bruce Melody yari afite gusohora indirimbo ku munsi ahari kuwa gatatu, yagombaga kuba yasohora indirimbo. Hanyuma akumenya amakuru ko kuwa gatanu aribwo theben azasohora iriya. Bruce Melody agize atya abagaragaje ukuri kose kujyanye n'iriya ndirimbo yasohoye, ifoto. Nibatwari ufatira ndirimbo mwarayikunze cyane, ko n'abantu benshi ntabwo ngo twari twabashije kuba twamenya cyari cyishe nyuma y'iriya ndirimbo, cyangwa se amwe mu makuru menshi n'ubutumwa bwinshi yari gushaka kuba yaduha muri iriya ndirimbo. Yagize atya ni ikiganiro yagiranye n'uyu muntu, agaragaza uburyo ki harimo ibintu byinshi cyane tutabashije kuba twakumva. Mu gihe we yabivuze mu buryo adashaka kuba yakreatinga ikibazo. Murabizi we mu minsi yashize twagiye tubona nawe beef yagiye agirana na theben. Rero no Bruce Melody yagize atya
asohoye indirimbo ye kuwa gatanu, asohoye indirimbo iri ku munsi umwe na Pretty ya theben. Murabizi ifoto yasohokeye umunsi umwe ni ya theben. Ikintu cyabaye rero nuko Bruce Melody, ikintu cyabaye uwo munsi murabyibuka ko indirimbo ya Bruce Melody yakoba kuba yasohoka mbere ho gato mu byo kuwa gatatu kuwa kane, hanyuma aza kumenya amakuru yuko iyi ndirimbo ya theben izasohoka kuwa gatanu. Hanyuma byakomeje nuko Bruce Melody areka gusohora iyo ndirimbo, amaze kureka kuyisohora aravuga ati reka ngewe nanjye nzayisore kuwa gatanu. Aho ngaho umuntu ashobora kugusobanurira ibindi bintu ku ruhande, ariko ntago yaba akubwije ukuri kweruye, kuko ukuri kweruye nuko ngo harimo akantu ka competition ukuntu. Murabizi ni abantu batumvikana, kandi na Bruce Melody nk'umuntu usigaye wiyumva niko twabivuga, cyangwa se nk'umuntu usigaye uri ku rwego rwiza mu muziki, avuga ko ari we muhanzi ushobora kuba birimo neza cyane mu Rwanda muri uyu mwaka cyangwa se n'indi myaka izaza simbizi. Rero we kuba yarabikoze biriya ni akantu ko kuba yakora competition ukuntu, kuko mwana nabibonye indirimbo yakisohora yahise ikora amateka cyane, ikubita incuri ya theben bikabije cyane, ku buryo abantu bifashe ku munwa barumirwa, bamwe agahinda karabica, abandi barababara. Abafana ba theben batangira kuba bashaka ibindi bintu, bavuga ati yaguze views n'ibiki, n'ibintu byinshi cyane byajya bivuga, ariko na theben kuba yazuye ntabwo byari bimunaniye, sibyo? No Bruce Melody rero agize atya abavuganye n'uyu mugabo, bari kuri video chat, agize atya ni ikiganiro yagiranye na Dumba, aho yari ari kumubwira ati Dumba yagize atya bazamuye ikiganiro kijyanye na theben, ari kuvuga buryo ki theben yashatse kuba yagura amakamyo ngo ayitwaremo abantu babajyane ahantu bari gushutingira. Hanyuma ngo amafaranga babahana make. Ni mu gihe kandi yarashatse no kugaruka kandi kuri bya bintu mwagiye mwumva by'ukuntu theben yabeshya abantu ku rubuga ku mbuga nkoranyambaga, babwira ati nimuramuka muvumbuye izina ry'indirimbo nzasohora nzahita umuntu wa mbere uzarisuvombo uzabasha kuba yarimenya yarifondora, nyine ubwo nzamuha amafaranga 500. Ndakeka ibintu mwaragiye mubyumva buryo kino. Nyuma yaho abantu baje kubivuga ngo ari benshi cyane, bagerageza kuba bafondora iryo zina, ariko baje kuba haboneka comment zirenga 5,000, ariko ngo bategereza ko hagira umuntu bazaha amafaranga baramuheba, bitewe nuko theben yababwiye ati theben nyine biza gukomeza kugera bivuga ati kuki uri umwambuzi, nta mafaranga wari ufite ko ari kwitwikira. Hanyuma nibwo yasohoye ubutumwa arababwira ati nayobewe uwanditse mbere ati cyabayeho ngo nuko natamenye neza ngo wabashe kuba yashuga igisubizo bwa mbere. Ni byinshi byise byibazwa ngaho. Rero baravuga ati watanze nk'ikibazo kigenewe igisubizo ukeneye n'amafaranga, utazi uburyo uzamenyamo watsinze cyangwa se ko ari ukwitwikira. Nyuma yaho nibwo yahise asohora indirimbo rero kuwa gatanu, iza no guflopinga, ntiyabasha kuba yakubita cyane nk'uko abantu bamwe bari bagiye babyiteze. Usibye ko muri minsi nabonye yatangiye kuba yazamuka cyane, kuko nka video ye imaze kugera mu 800-900 gutyo, iri kugenda isatira, urumva imeze neza cyane kabisa. Rero mu gihe Dumba yarashatse kuba yagaruka kuri kino kibazo, Bruce Melody yasagerageza aramubwira ati oya bareke batware iyo foto ngo no more dramas, no more n'ibikindi hayi, ndashaka kuba nakicomera bo bareke avuze ko kantu kabareke batware iyo foto. Byase binyibutsa muri video y'ifoto ye, indirimbo ye bita ifoto. Murabizi yagisizemo agaseni ko yahamagaye umukobwa, arangije guhamagara umukobwa amukurura ishanga, arongera arabikora bwa kabiri bari kwifotoza, bashyizemo agaseni ko kwifotoza, ariko ahamagara umukobwa aramubwira ati mwongorero tugamba ahita kurura ishanga. Mu gihe uriya mukobwa yaje ari kumagura nyabaga avuga ko iriya nta shanga yari irimo, ariko nyine seni yo yari yakozwe. Iyo seni impamvu yo kukurira ishanga muyizi kuri theben. Sasa rero hari ubutumwa bwari burimo, yari kumubwira ati ino foto ni nkaho ubutumwa, yari kuvuga ati buno butumwa ndi kubaho umuntu runaka theben ibino bintu biramureba, ino ndirimbo biramureba, nicyo yashatse kuvuga ati ino ndirimbo biramureba mureke. Yari yabonye abantu naririmba ibintu navuga ati bareke batware iyo foto n'iki.
nakana bacangiyemo kubereka neza umuntu ari gutagitingaho abantu batari bashe kuba baza kuba bamwumva, abantu batari bashe kuba baza kuba babikurura neza. Nibwo rero kwita ashiramo ari amakuru ari kuvuga ati bareke batwara iyo foto kabisa, azanamo n'uwo mukobwa. Rero nibwo amubwira ati ngewe ndi haye nta bintu ngo by'imikino ngo nshaka, ngo yengo nago cha naga nta bintu ngo by'imikino ashaka kabisa. Harimo ubutumwa mwinshi cyane muze kugerageza mwe mwakumva zira ndirimbo nimba bino bintu mwaragiye mubibona cyane mukaba namwe mukagenda mutabiha agaciro mubihuza namwe muraza kuba mwasangamo ikintu. Kandi bibutsa kuza gukora comment ya umunsi kugira ngo tujye tubana buri munsi mutunahana ibitekerezo kabisa. Niva tuba dukomeje turebera hamwe ibintu babiri kugenda bicicikana no ku mihanda kabisa. Ese mutakura subscribe kuri Vibe amakuru akura Reka mwibutse rero nimba uri umuntu ukunda cyane ibintu bya entertainment, ukunda kumenya amakuru agiye agezweho, mwibutse ko ino channel yo channel iba ikugezaho amakuru cyane ari update hano mu Rwanda ndetse no hanze yawo. Niba ushaka kugenda umenya amakuru menshi atandukanye, nyarukira munsi rebe n'izindi video nakoze mu minsi ibiri ishize, nawe urasangamo amakuru agiye ameze neza cyane kabisa. Ni Vibe.